Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa ba'd. Nubu shimira Allah subhanahu wa ta'ala. Nubu sabira mahoro inna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. We nabi we nawa mukurike nawa za mukurikira kugeza ku munsi w'imperuka. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko natwe adushyira muri abo. Nyuma y'ibyo bavandimwe b'Isilamu, b'Isilamu kazi nk'uko bisanzwe kuri uyu munsi kuri isaha. Turacyakomeje isomo ryacu rya Tauhid, aho twibukiranya ku byo dukeneye gusobanukirwa ku myemerere yacu nk'abayisilamu, kugira ngo turusheho kumva neza inshingano dufite yo kugaragira Allah subhanahu wa ta'ala wenyine, nta kindi tumubangikanya nacyo icyo ari cyo cyose. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe fadlu kalimati la ilaha illallah. Hari ijambo twemera twavuze kandi dukurikiza ibyo ridusaba, ariryo jambo la ilaha illallah. Iri jambo ni ijambo riremereye cyane, niryo rishingiyeho insinzi y'umugaragu w'Imana ku buzima bwo ku munsi w'interuka. Iri jambo niho ruzingi cyangwa se niryo shingiro ry'ibintu byose. Umuntu uzahura n'Imana ku munsi w'imperuka ataremeye iri jambo, uwo nguwo azabarwa ko yahakanye Imana. Hanyuma uzahura n'Imana ku munsi w'imperuka yaremeye iri jambo yanakurikije ibyo rimusaba, uwo nguwo azabarwa ko ari umwemeramana, azaba agiye gutsinda cyangwa se azaba agiye gukiranuka ku buzima bw'ejo ku munsi w'imperuka. La ilaha illallah ni ijambo rikubiyemo ibice bibiri cyangwa se rigabanyijemo ibice bibiri. Igice cya mbere ni guhakana, igice cya kabiri ni ukwemeza. Bivuga ngo harimo igice cyo guhakana, harimo n'igice cyo kwemeza. Ese ni iki duhakana? Ese ni iki twemeza? Iyo uvuze la ilaha hari ibyo uri guhakana, hanyuma ukavuga illallah hari icyo wemeje. Ubwo rero nicyo tugiye kurebera hamwe uburyo iri jambo la ilaha illallah, iri jambo nagira ngo mbibutse bavandimwe b'Isilamu, b'Isilamu kazi yuko niryo rishingiyeho amategeko yose asigaye mu idini y'ubuyisilamu. Ibisigaye byose bigamije kubungabunga no gusigasira no gushimangira iri jambo la ilaha illallah. Nkuko mubizi dufite ubuhamya bubiri, hari ashhadu an la ilaha illallah, ubwo ni ubuhamya bwa mbere, hakaba ashhadu anna muhammadan abdullahi wa rasuluh. Hari uguhamya ngo ndahamya mbivanye ku mutima wanjye, nemeza ko nta yindi mana iriho ikwiye gusengwa uretse Allah. Nkanahamya mbivanye ku mutima wanjye, mbivugisha ururimi rwanjye yuko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ari intumwa y'Imana, akaba n'umugaragu wayo. Ubwo buhamya bubiri, ubwo uyu munsi uri kuganira ku buhamya bwa mbere cyangwa se kuri ya jambo kalimatu tawhid la ilaha illallah, gusa ari cyo gice cya mbere cy'ubuhamya bubiri. La ilaha illallah bisobanuye ngo nta yindi mana iriho ikwiye gusengwa illallah, uretse Allah. Aho ngaho hari icyo duhamya, hari icyo duhakana, hari n'icyo twemeza. Turahakana tuvuga ngo nta kindi kintu gisengwa, ibyo ngibyo ukabihakana. Bisobanuye ngo ni uguhakana ibintu abantu basenga byose bitari Allah. Niyo mpamvu iyo wiyemeje kuba umuyisilamu, iyo wiyemeje kwemera Imana, ubwo uba wemeye ko uhakanye, utemera ibindi bintu bisengwa byose, ugashimangira yuko usenga gusa Allah, ariwe wemera ko ariwe ukwiye gusengwa wenyine. Niyo mpamvu mubona iyo turi mu buhamya dukoresha urutoki rwacu rumwe, bivuga ngo turahamya Imana imwe rukumbi. Ubwo rero iri jambo rikubiyemo inkingi ebyiri cyangwa se ibice bibiri. Igice cya mbere ni uguhakana, igice cya kabiri ni uguhamya. Igice cya mbere cyo guhakana ni uguhakana iki? La ilaha. Ubundi ilaha, ijambo ilaha bivuga ma'budu, bivuga ngo igisengwa.
La nuguhakana. La ilaha nukuvuga ngo bisobanuye la ma'bud. Nta kindi kintu gikwiye gusengwa. Bivuga ngo nta yindi mana iriho ikwiye gusengwa ubwo ibindi wabihakanye illallah uretse Allah wenyine. Bivuga ngo iri jambo rikubiyemo guhakana ibindi byose bisengwa muri iyi si nkuko twayibonye abantu basenga ibintu bitandukanye. Kugeza uyu munsi wa none hari aho basenga inka. Inka iyi ngiyi tubona abantu barya muri ibyo bihugu aho basenga inka haba intambara hagati y'abarya inka n'abasenga inka. Ni ukuvuga ngo ushobora gusanga mu mijyi irimo abasenga inka, inka bivuga ngo inyama z'inka ni ikizira ntabwo bazirya. Uramutse ugiye rero ugakinisha kubaga inka ubwo haba intambara hagati y'uwitwa ko yabazi Imana. Izo ni intambara zikomeye cyane, izo ni intambara zishobora izo bita ngo intambara z'urudaca. Bivuga ngo uramutse wowe urya inyama y'inka uba muri ako gace wenda utemera nk'ibyo bemera bakiganjemo, bivuga ngo ubwo ngubwo inyama z'inka nawe urazibagirwa. Ntabwo ushobora gusanga hari ibagiro ribaga ku mugaragaro inyama z'inka. Ubwo rero iyo tuvuga ngo guhakana ibindi byose bisengwa bitari Imana, abantu ntibakagira ngo wenda shiriki cyangwa se kubangikanya Imana cyangwa gusenga ibindi bintu ngo ni ibya kera gusa ku ntumwa z'Imana n'abahanuzi. Ibihe ni bya bindi. Iyo bita ubujiji buracyariho mu kumenya Imana. Mu minsi ishize niba badukurikira amakuru neza, hari aho basenga ibigirwamana nk'ibyo ngibyo n'ibindi basi babajije basenze bagize gute. Mu minsi ishize muri ibyo bice iki cyorezo cya COVID cyarabakomeranye cyane. Sasa bamwe bajya gusenya bya bigirwamana bya bararakaye bagira umujinya katerpirari bagenda bakabirimbura kavuga bati biragaragara ibi bintu ntacyo bitumariye, dore COVID iratwishe nta nicyo byatumarira kandi tumaze iminsi tubisaba. Ubwo bamwe babaye barakare bazana za katerpirari barabisenya sinzi na mwarabikurikiye. Bivuga rero bavandimwe ba Islam, iyo tuvuga ngo abantu tumenye Imana dusobanukirwa Imana, ntabwo ari ukuvuga ngo ibyo ni ibintu bya kera by'amateka ngo ubungubu ntabihari. Hari ahandi basenga ibishushanyo, umuntu akabaza ikintu yaba mu cyuma akagicura cyangwa mu ibumba akakibaza cyangwa akagishushanya cyangwa mu biti yarangiza akajya gisenga ikintu kitumva kitabona kidasubiza. Ibyo ngibyo birahari hano uyu munsi wa none. Hari aho basenga inzoka barahari benshi. Ni ukuvuga rero ngo iyo ubaye umuyisilamu rero icyo bisobanuye isilamu icyo ari cyo, iryo jambo la ilaha illallah vuga ngo njyewe ibyo bintu byose tutarondora yaba ibyabayeho kera n'ibiriho ku gihe cyawe n'ibizabaho nyuma yawe, ibintu byose bitari Allah abantu bitwa ko basenga, iryo jambo butangaje ngo njyewe mbivanye ku mutima wanjye nkanabitomora ku rurimi rwanjye ibyo bintu byose ndabihakanye. Bivuga ngo sinemera ubumana bw'ibyo bintu. Bivuga ngo njyewe ndabihakanye ibyo byose. Njyewe mpamije gusa yuko ukwiye gusengwa ari Allah wenyine. Imana imwe rukumbi yaremye ibintu byose, Imana itabyara, Imana itabyarwa, Imana itagaragara, Imana itarya, Imana idasonza, Imana imwe rukumbi. Ubwo rero nagira ngo twumve neza iryo jambo icyo risobanuye. Bivuga ngo wowe umuntu ari gusenga igiti ntabwo navuga ngo uramuseka kuko bidashimishije, ariko nibura wumva umufitiye impuhwe yuko yayobye. Ugomba kuvuga ngo uyu muntu yarayobye nta gushidikanya. Vuga ngo ari gusenga Imana itari yo, ari gusenga ikigirwamana wacyita Imana. Ibyo rero twebwe nk'abemera Imana ririya jambo la ilaha illallah rigizwe n'inkingi ebyiri, rigizwe n'ibice bibiri cyangwa se inkingi ebyiri. Inkingi ya mbere ni uguhakana, aribyo biri mu ijambo ngo la ilaha. Ubwo ngo ndampakanye ko nta kindi gisengwa kiriho illallah uretse Allah wenyine. Bivuga ngo ibindi byose bisengwa muri iyi si nk'uko twavuze byaba ari ibyasenzwe kera, byaba ari ibisengwa ubu ngubu uriho mu gihe cyawe, byaba ari ibizasengwa nyuma y'uko uzaba utakiriho, ariko ibyo ngibyo byose urabihakanye
bivuga ngo ntago wemera ubumana bwabyo ntago wemera ko biriya bintu ari imana amazina yabyo ntago twayavuga yose ko bigenda bitandukana mu bihe n'ibindi ariko muri rusange wowe uvuze ngo ikintu cyose abantu basenga bagize imana baramya basenga bambaza kitari Allah icyo ndagihakanye icyo nicyo bisobanuye bivuga ngo umuntu wese usenga kitari imana Allah imana imwe rukumbi uwo ntago wemeranya nawe mu buryo bw'imyemerere mu buryo bwo gusenga mu buryo bwo kwemera imana icyo kigirwa imana senga wowe waragihakanye watangarije imana ngo ya Allah mana nyagasani jewe ibintu byose bisengwa bitari wowe ndabihakanye sinemera ubumana bwabyo nemeje gusa yuko ari wowe Allah wenyine nemera ko ari wowe ukwiye gusengwa wenyine wowe waremye isi n'ijuru wowe waremye ibiremwa byose bigaragara n'ibitagaragara ibyo tuzi n'ibyo tutazi niyo mpamvu Imana yavuga ngo fala uqusimu bima tubusiruna wa ma la tubusirun Imana iravuga ngo ndahiye kubiremwa mwebwe mubona n'ibyo mutabona Allah yaremye ibiremwa byinshi hari ibyo tubona n'amaso yacu hari n'ibyo tutanabona hari ibyo tutanazi ko binabaho ariko birahari Allah uwo wabiremye rero Allah wabiremye rero ni Imana imwe rukumbi twebwe rero twemera ko Allah ari umwe rukumbi hanyuma bisobanuye ngo rero munsha make la ilaha nuguhakana ngo nta kindi gisengwa nta wundi ukwiye gusengwa nta wundi ukwiye kwambazwa nta wundi ukwiye kugaragirwa uretse Allah Allah imana ubwo rero bavandimwe ba Islam ishingiro ry'idini ya Islam icyo bavuga ngo ishingiro ruvuga ngo idini y'uwisilamu ishingiye ku kintu cyo ubumwe bw'imana kwemera ko imana ari imwe rukumbi mu gihe hari indi myemerere abashingira ku butatu abashingira ku mana nyinshi abashingi twebwe twemera icyo bita imana imwe rukumbi ubwo icyo ni igisobanuro cya la ilaha illallah kugira ngo tubiveho tujye ku yindi ngingo no kuvuga ngo mu ncamake ya buri muntu wese twemera la ilaha illallah tugomba kumenya icyo ivuga bisobanuye ngo nuguhakana guhakana iki guhakana ibindi byose bisengwa bitari Allah hari kwemeza kwemeza iki kwemeza yuko imana ikwiye gusengwa ari imwe rukumbi ariyo Allah iryo jambo rifite inkingi ebyiri inkingi yo guhakana ibintu byose bisengwa bitari Allah n'inkingi ya kabiri yo kwemeza no gushimangira yuko ukwiye gusengwa ari Allah subhanahu wa ta'ala iyo ni imana imwe rukumbi hanyuma dufite n'ibimenyetso ibyo tuvuze kuvuga ko imana ari imwe ntabwo ari ibintu gusa byanditse muri Coran ahubwo ni n'ibintu binanyuza ubwenge turatanga wenda n'icyo tuza gusozerezaho uyu munsi ese ni ibihe bintu koko binyuza ubwenge bigaragaza ko imana atari nyinshi ibyo ngibyo birahari byinshi cyane ariko muri ibyo bavandimwe ba Islam imana subhanahu wa ta'ala iravuga ngo walau kanat fihima alihatun illa Allah la fasadata Imana iravuga ngo iyo muri iyi si n'ijuru Imana itubwiye mu isi n'ijuru gusa ngo iyo lauka iyo haza kubamo alihatun izindi imana zitari imana imwe nuvuga ngo wenda reka tubwe ngo hakabamo imana ebyiri cyangwa eshatu cyangwa enye ngo iyo haza kubamo alihatun illa Allah iyo haza kuba muri iyi si n'ijuru izindi imana koko nk'uko bamwe babyemera koko zikaba nyinshi bigashoboka illa Allah zitari imana imwe rukumbi la fasadata ngo isi n'ijuru byari kwangirika ahangaha muri iyi aya imana igiye gushimangira ko ari imwe itugaragariza ikimenyetso cyo kuba tugomba kwitegereza ukuntu isi n'ijuru bibayeho uburyo gahunda z'isi n'ijuru zigenda mu buryo bumwe buhoraho butagongana bwuzuzanya ntabwo byabikorwa n'imana ebyiri ngo bishoboke urugero imana niyo mpamvu itwibutsa kureba mu isi n'ijuru uko gahunda zibayeho urugero imana imwe irashaka ijoro indi irashaka amanywa ibyo bintu byombi ntabwo bishobora guhura icyarimwe kandi n'Imana kumvikana ubwo imwe ntago ubwo buri yose ntago yabifite ububasha kuko buryo abantu bajya kumvikana bivuga ngo babandaniwe buri wese gukoresha ububasha bwe icyo bisobanuye bivuga ngo ibyo buri wese ashaka biba byananiranye aho ngaho uko kumvikana rero ubwo ubumana bwaba bubuzemo
ntaga imana ijya kuvuga ngo rero kuko nshaka ijuru kuko nshaka ijoro na ukaba ushaka amanywa kandi bikaba bitashoboka byombi icyarimwe ijoro n'amanywa noneho reka twumvikane imana imwe yumvikane ubwo izo ngizo zaba zatakaje ubumana kuko imana igomba kubikora mu buryo buri independent imana ikora mu buryo bw'ubwisanzuye n'ubwigenge itadependinga cyangwa idakeneye indi rero imana ntago byavuga ngo wowe imana noneho ngo reka twumvikane basi amanywa n'ijoro tuyahurize hamwe ubwo ubumana bwa bwabuze rero imana iravuga iti ngo iyo muri mu isi n'ijuru la ukana fihima alihatun illa Allah iyo haza kuba mu izindi imana zitari Allah la fasadata ngo isi n'ijuru imibereho yacu yari kwangirika ntago ibintu byari kujya mu buryo ntago ibintu byari kujya mu murongo umwe imana imwe tuvugira ashaka ijoro indi irashaka amanywa bizahuriza hehe ngaho nimutekereze inama imana imwe ishaka ijoro indi ishaka amanywa kuko ari ebyiri ubwo se zahuriza hehe bisobanuye ngo rero ikimenyetso cyo gusimburana hagati y'amanywa nijoro mu buryo buhoraho budahinduka bufite gahunda uko izuba rirasa uko rirenga bitagizemo icyo bita interruption nta gahunda igihinduka mizamo hagati aho ngaho ni izuba kurasa ni izuba kurenga iyo gahunda izahinduka mu bihe bya nyuma nk'uko nabwo nanone iyo mana yabihishuye ikabivuga nta yindi gahunda igiba hagati y'iyo ngiyo ni gahunda y'amanywa nijoro nta kindi gice cya gatatu kibaho mu isi nta kindi kititwa amanywa nijoro niyo mpamvu Allah subhanahu wa ta'ala aratubwira ngo iyo Allah aramuka abahaye kugira amanywa gusa igihe cyose kugeza ku munsi w'imperuka ninde mana yari kubazanira bilayilin ninde mana iyihe mana yindi yari kubazanira ijoro ngo mujye muruhukamo nanone Allah yaza kubaha ijoro rigahoraho ibi mu bihe byose ari ijoro gusa mwari kubona umucyo gute kugira ngo mujye mukora mujye gushakisha ubuzima a ilahu ma'allah ese Allah koko hari indi mana bibangikanye nta yindi mana ibangikanyijwe n'Imana Imana ni Imana hari abandi basenga Yesu bamugize Imana Yesu ntabwo ari Imana Yesu ni umugaragu w'Imana umunyantege nke nta n'ikintu yishoboreye ariko turamukunda tukanamwubaha ariko ntabwo ari Imana ni nayo mpamvu Allah subhanahu wa ta'ala yavuze ngo mwibuke ku munsi w'imperuka ubwo Imana izabwira Yesu mwene Mariya ngo a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah Imana izamubazitiye we Yesu mwene Mariya ese ariko Imana izayimubaza yuko iziko izayimubaza ariko Imana izabizi neza yuko Yesu atari we wabibigishije kuko izo ni inyigisho zaje nyuma ya Yesu ntabwo Yesu tubyumve neza tubimenye ntabwo Yesu mu butumwa bwe yigeze abwira abantu ngo munsenge ntabwo yigeze abwira abantu ngo njyewe ndi Imana ahubwo Yesu yahamagariye ngo twabonye yuko intumwa zose zahuriye ku gusenga Imana imwe rukumbi zahamagariraga abantu kumenya Imana imwe no kuyisenga rero imyemerere yo gusenga Yesu yaje nyuma yuko Yesu yavuye kuri isi Imana rero ku munsi imwe kwizamubaza ngo ariko koko ni wowe wabwiye abantu ngo bagusenge wowe n'umubyeyi wawe Mariya babansimbuze njyewe Allah Yesu azabwira Imana ati subhanaka mana nyagasani ugutungana n'ukuzura no kuzira inenge n'ukwawe Allah subhanahu wa ta'ala ni nko kuvuga ngo ndamutse naravuze yuko hari Imana ebyiri iyo yaba ari inenge kuri wowe nyagasani kandi wowe utandukanye n'inenge izo arizo zose bivuga ngo nta nenge nta yindi Imana ugira mubangikanye ababwira ati ma qultu lahum illa ma amartani ngo mana nyagasani icyo nababwiye n'icyo wantegetse ari cyo cyo kukumenya ko ari wowe Imana yonyine bagomba gusenga yonyine nta kindi bayibangikanyije nayo abwira Imana ati ngo kandi nari umuhamya kuri bo mu gihe cyose nari nkiri kumwe nabo ndabihamya ko ntigeze ndibabwira kandi ndahamya ko uwo murongo ari bo nababwiye falamma tawaffaitani mana nyagasani umaze kunzamura iwawe kunta anta raqiba alayhim niwe wasigaye uri umugenzuzi wabo ibyo bavuze nyuma yanjye ni wowe ubizi njye simbizi ariko njye ntacyo nababwiye uretse icyo wantumye
aho ngaho rero nukuvuga ngo Yesu azabavuga ngo mana nyagasani abansenze uyabaze ku giti cyabo ariko nge sinigeze mbabwira ngo bansenge cyangwa abampindura imana bakunsimbuze kandi ari wowe wandemye Isa ibn Maryam ni nayo impamvu icyo bita atwahut imana iravuga iti famay yakfur bitwahut wa yu'min billah nanone muri iyo aya ikurikira ayatul kursi wenda harabayizi benshi ikurikirana na ayatul kursi iyo isoje imana iravuga iti famay yakfur bitwahut wa yu'min billah nimwumva neza muraza kumvamo za nkingi ebyiri zigize ijambo la ilaha illallah ya nkingi yo guhakana no kwemera imana guhakana ibigirwamana ibisengwa bitari allah no kwemera gusa imana imwe rukumbi imana iravuga iti famay yakfur bitwahut ngo umuntu uzahakana ibigirwamana nuvuga ngo umuntu uzahakana ibindi byose bisengwa bitari imana akabihakana wa yu'min billah agasigara gusa ashimangira kwemera imana imwe rukumbi murumva harimo za nkingi ebyiri famay yakfur bitwahut uzahakana ibigirwamana iyo ni ya nkingi yo guhakana wa yu'min billah akemera gusa allah iyo ni ya nkingi yo kwemera imana imwe rukumbi no kwemeza ko ari ikwiye gusengwa yonyine faqad istamsaka bil urwati al wuthqa nguwo nguwo azaba afashe inkingi ikomeye idanyeganyega azaba afite imyemerere itunganye imyemerere y'intumwa z'imana n'abahanuzi kuko yaranzwe no guhakana bya bindi tutavuga amazi gipfa kuba ari ikintu abantu bahisemo gusenga icyo nicyo cyitwa atwahut twahut huwa kullu ma yu'badu min dunillah wa huwa radin twahut ni ikintu cyose gisengwa cyasimbujwe imana ariko kikaba kibyishimira ko abantu bagisenga ninde wambwira inyungu y'iryo jambo ryongereweho ngo kikaba kibyemera kibyishimira kikaba kiswe twahut na inyungu turebye kuri Isa ibn Maryam dushyizeho tuvuze gusa ngo twahut ikigirwamana ni ikintu gisengwa mu cyimbo cyasimbujwe ima Allah tukarekeraho ngaho ubwo na Isa ibn Maryam twaba tumugize twahut kuko nawe yarasenzwe mu cyimbo cyo gusenga nde Allah ariko impamvu atari twahut nuko atigeze yishimira ko twongeyeho ngo kandi kikaba kibyemera kibyishimira bivuga ngo Isa ibn Maryam ntago ari twahut kuko mwise twahut waba uvuye mu Buyisilamu waba ututse intumwa y'imana n'umuhanuzi w'imana waba umugize shitani bivuga ngo waba uhakanye imana kuko mu kwemera imana no kwemera intumwa z'imana twebwe dukunda intumwa z'imana tukaziha n'agaciro tukanazubaha uramutse ututse intumwa y'imana cyangwa ukayambura agaciro ubwo waba uhakanye imana subhanahu wa ta'ala intumwa z'imana ni abanyacyubahiro ni abantu imana yahisemo ibahishurira ubutumwa bwayo ibohereza ngo bajye kubwiriza abantu ubutumwa bwayo abo rero ni abantu duha icyubahiro ntabwo rero wamwita twahut twahut cyangwa se ikigirwamana bisobanuye ikintu abantu basenze bakagisimbuza imana ariko kibyemera kibyishimira cyarabiharaniye yesu mwene mariya alayhi salam ntabwo ari twahut ntabwo ari ikigirwamana kuko nubwo yasenzwe asimbuzwa imana ariko ntabwo yigeze abwira abantu ntabwo ariwe abwiye abantu ngo munsenge icyo rero kimuvana ku kuba twahut ntabwo ari ikigirwamana Isa ibn Maryam niyo mpamvu wowe ntabwo wavuga ngo wowe Yesu mwene Mariya umwemere ute ngo njyewe Yesu nemere ko ari ikigirwamana la ntabwo ari byo Yesu ntabwo ari ikigirwamana ahubwo abantu bamugize ikigirwamana ariko wowe mu by'ukuri ntabwo ari ikigirwamana bivuga ngo nibyo abantu bamugize ariko ntabwo ariko kuri kwe ntabwo ari rwo rwego rwe mu by'ukuri urwego rwe ni uko ari intumwa y'imana akaba n'umuhanuzi w'imana Isa ibn Maryam niyo mpamvu imana subhanahu wa ta'ala mu kugaragaza uburyo Isa ibn Maryam atari imana ahubwo ari umuntu ariko wahawe agaciro nk'uko n'abandi bahawe agaciro batandukanye niyo mpamvu imana subhanahu wa ta'ala imana iravuga iti mal masih ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusulu wa ummuhu siddiqa kana
yakulani ta'am. Iyo aya iyo yirebye neza Imana irakwereka uburyo Imana yakoresheje mu gushimangira mu buryo budashidikanywaho yuko Isa ibn Maryam ari umuntu we n'umubyeyi we. Imana iravuga iti mal masih ibn Maryam, ngo mu byukuri Yesu mwene Maria nta kindi ari cyo illa rasul, uretse kuba ari intumwa y'Imana akaba n'umuhanuzi w'Imana. Qad khalat min qablihi rusul, ngo na mbere ye hari izindi ntumwa nyinshi zatambutse ntago ari we wenyine. Wa ummuhu siddiqa, Allah ati ngo kandi mama umubyeyi nyina wa Yesu mwene Maria siddiqa, yari umwemeramana w'umunyakuri. Yari umwemeramana w'umunyakuri bivuga ngo yari umwemeramana utari ufite gushidikanya, bivuga ngo nyina wa Yesu ari we Mariam yari umwemeramana nyawe w'umunyakuri. Ibyo ni Imana iri kubivuga, Allah subhanahu wa ta'ala, Imana niyo iri kuvuga ibigwi byabo. Kuba Imana yakuvuga gutyo ni ibintu bikomeye cyane, ari Imana ibyivugira. Alladhi ya'lamu sirra wa akhfa, Imana izi ibyo tugaragaza n'ibyo duhishe. Bivuga Imana kuba yivugira ngo Yesu Maria nyina wa Yesu yari siddiqa, yari umwemeramana w'umunyakuri, bivuga ngo yemeye Imana, arayemera by'ukuri, arayitinya, arayubaha. Ibyo ni ibigwi bikomeye cyane. Ariko Imana iti kana yakulani ta'am, aho ngaho Imana yavuze mu buryo buzimije cyane ariko bisobanuyemo byinshi cyane. Imana yaravuze ngo bombi Maria n'umuhungu we Yesu, abo bombi Yesu na nyina, kana yakulani ta'am, ngo abo bombi mu buzima bwabo bakeneraga kurya. Ubwo Imana kubivuze gusa ngo bararyaga, ubwo ibyo bisobanuye ngo bari abantu, barasonzaga, bagiraga inzara, bagiraga inyota. Allah rero we ntabwo arya nta nubwo anywa, wahuwa alladhi yut'imu wala yut'am, Imana mu bimuranga Allah niwe utanga amafunguro ariko we ntafungura ntanafungurirwa. Imana ntirya ahubwo niyo itanga amafunguro ikayaha abantu, ariko Allah ntabwo arya ntasonza, Allah ntagira inyota. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, Imana muri riya ayatul kursi dusoma cyane, Allah la ta'khudhuhu sina, Imana sina wa nawm mu rurimi rw'icyarabu iby'Imana yahakanye bitaranga Imana, bivuga ngo izo ni inenge, ubwo ni ubusembwa budashobora kuranga Imana na gato. Imana iravuga ngo la ta'khudhuhu sinatun, ngo Imana ntifatwa. Sina ni nka kwa kundi umuntu aba yicaye ananiwe adasinziriye yagusinziye ariko ari guhunyiza ahondobera yumva agatotsi kamutwara. Allah ntabwo ibyo bishobora kumubaho, uretse no kuryama nyakuryama nako gatotsi gatoya ko kuzubara cyangwa guhunyiza cyangwa guhondobera cyangwa ibintu, ntabwo bishobora kuba ku Mana. Iyo ni inenge, ubwo ni ubusembwa. Iyo ni inenge igaragaza intege nke, umuntu uri gukora gutya aba yananiwe ibintu byamurenze, bivuga ngo umubiri we wananiwe. Allah subhanahu wa ta'ala la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, Allah ntafatwa no guhunyiza cyangwa gusinzira, bivuga ngo Allah ahakanye inenge yo gusinzira, yaba ibitotsi bikeya na bya bitotsi birebire umuntu asinzira nyagusinzira. Ibyo ntabwo bishobora gufata Imana. Sasa Yesu yararyamaga, Yesu yarasinziraga, Yesu yaranywaga, Yesu yagiraga ubwoba, Yesu yari umuntu. Imana si ubwo yaba yasinziriye ninde wafata iki kirere kugira ngo kitatugwaho? Ninde wafata ziriya nyenyeri na ririya zuba? Ninde waba ari kurebera isi Imana iramutse isinziriye umunota umwe gusa? Niyo mpamvu Imana subhanahu wa ta'ala iravuga iti yas'aluhu man fis samawati, Imana iravuga iti ngo abari mu isi no mu ijuru mu bihe byose baba bari gusaba Imana. Kulla yawmin huwa fi sha'n, ngo mu bihe byose Allah bari gukemura ibibazo, aho ubuzima uyu aho amafunguro uyu akiza uri yaho ahaye urubyaro. Imana ntisinzira, ntihunyiza, ntizubara, nta nubwo wala taltabisu alayhi al-aswatu, Imana nta nubwo. Reka dufate urugero rw'umuntu tuvuge, wenda mufate nk'umwarimu wicaye mu ishuri, umunyeshuri umwe agira hano tica ibi ngibi n'ibi uyu nguyu ibi n'ibi, ubwo uwo mwarimu ashobora kuvuga ati mwe muretse mbanze nsubiza uriya kose, ndabasubiza mwese gute? Allah subhanahu wa ta'ala ibiremwa byose, abantu, amajini, ibindi biremwa, amatungo, ibyo tubona n'ibyo tutabona,
byose yabiri gusaba Imana subhanahu wa ta'ala kandi amajwi yose yabyo arayumva icyarimwe kandi ntago amutera urujijo cyangwa asengwa mu yobere woni Allah subhanahu wa ta'ala rero kuvuga ngo Yesu ni Imana ubwo bo mana bwa Yesu yabukura he yaba ari Imana ifite intege nkeya cyane Imana isinzira Imana isonza ikarya Imana ifite umubyeyi Yesu ntago ashobora kuba Imana n'umubyeyi we ntashobora kuba Imana sinabafasha b'Imana Imana nta mufasha igira ibyayo byose bikora yonyine innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun ngo mu byukuri imikorere y'Imana ishatse ikintu iragitegeka ngo kibe kikaba uwo ni Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala rero abantu bose baramusaba umusaba amafaranga umusaba urubyaro umusaba amahirwe umusaba ibyiza umusaba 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 nibiremwa byose kulla yawmin huwa fi sha'n mu bihe byose Allah bari gukemura ibibazo niyo mpamvu atasinzira asinziriye iki kirere Allah rafa sama Allah wazamuye ibi birere aya majuru tubona hejuru yacu bighayri amadin tarawna bidafite inkingi zibifasha hari inkingi mubona zifasha iki kirere kubuye bwa ngo ni igisenge uko umuntu uyu musigiti ufite izi nkingi tubatse tudafite izi nkingi uyu musigiti watugwira ko izi nkingi nicyo zimaze ariko Imana iravuga ngo Allah niwe wazamuye iki kirere agishyira hariya hejuru nta nkingi mubona zigifashe ikiriya kirere gihanitse hariya kubwitegeko rya Allah subhanahu wa ta'ala gumaho ngaho kikagumaho ngaho Allah niwe waremye isi iyi si iriho ibitangaza kiriya kirere kirimo ibitangaza iyo bakubwiye biriya biremwa biri mu kirere iryo zuba uko ringana uko kwezi uko kungana ziriya nyenyeri uko zingana n'uburemere zifite n'amatoni zihetse ariko ntabwo kitugwira kandi Allah subhanahu wa ta'ala niwe ufasha ibyo byose rero Allah ntabwo yasinzira ntanubwo yanahunyiza Imana ibiri muri ibyo bikorwa bitandukanye mu mirimo ya buri munsi yudabbiru al-amra min as-sama Allah subhanahu wa ta'ala n'umwami w'ibirere w'ibiri mu birere n'ibiri mu ijuru byose no mu isi hanyuma Allah ategura gahunda zose akazizana kuri isi zivuye mu ijuru uwo rero ntabwo yaba Yesu ikindi nanone niyo mpamvu Imana ishaka kugaragaza uburyo Yesu atari Imana atari n'umufasha w'Imana yewe n'umubyeyi we atari Imana niyo mpamvu Allah subhanahu wa ta'ala yaravuze ati inna mathala Isa inda Allah ngo mu byukuri imibereho ya Yesu ku Mana kamathali Adam ngo ni nk'urugero rw'imibereho ya Adam khalaqahu min turabin Allah yamuremye mu gitaka mu ibumba thumma qala lahu kun fayakun Allah arangije aravuga ati ngaho baho Adam ahita baho bavandimwe b'Islam dusoza nagira ngo mbibutse ko Allah yaremye abantu mu buryo bune bukurikira Allah yaremye umuntu utagira se na nyina umuntu utagira se na nyina Adamu se hari se na nyina ari se agira cyangwa nyina hari umuntu uzi se wa Adamu cyangwa nyina nta wagira bivuga ngo Imana yamuremye mu gitaka gusa abaho bivuga ngo Adamu nta se nta na nyina agira undi muntu mu buryo bwa kabiri Imana yaremye yaremye umuntu ufite nyina I mean umuntu ufite se utagira nyina umuntu ufite se utagira nyina Eva Hawa wavuye mu rubavu rwa Adam ucishirije wavuga yuko Adam ari se kuko Adam nyine yari igitsina gabo bivuga ngo Hawa agira se ariko nta nyina agira ubwo ni uburyo bwa kabiri Imana yaremye abantu uburyo bwa gatatu Imana yaremye umuntu ufite nyina atagira se uwo ni inde ni Yesu mwene Mariya Yesu afite nyina ariko ntagira se uburyo bwa kane Imana yaremye ni abantu dusanzwe tugira ababyeyi bombi ba papa na ba mama ubwo buryo bune rero ku bantu wenda bayobejwe no ku buryo Yesu yaremetse uburyo Imana yamuremyemo wenda bumva Yesu abaye igitangaza cyo kuba bamuzamura bakamugeza ku rwego rwo kumusenga ni ukwibeshya cyane kubera impamvu zikurikira none se ngo tujye gukoresha bwa bwenge nyine bugaragaza ko Imana ari imwe ibindi abantu bita Imana ntabwo ari Imana none se ari buriya tugiye kureba ari Adamu
na Yesu uremetse mu buryo bw'igitangaza ubwo yabarinde tugiye kurebwa tugiye kuvuga ngo uwe gitangaza reka b'Imana bamusenge nge ubwo biragaragara abantu bari gusenga Adamu kurusha Yesu kubera ko afazari ni nibe na Yesu afite umubyeyi umwe Adamu we nta numwe agira ubwo se Yesu yaravutse umubyeyi we yagiye kubise arababara yaratwite nukuvuga ngo yaramutwite ariko adafite papa we nta mugabo Maria muhigeza agira ariko ni igitangaza cy'Imana ni nkuko no kuri Adamu ari igitangaza ahubwo tugiye kureba twasanga igitangaza cyo kubaho kwa Adamu nicyo gikomeye kurusha igitangaza cyo kubaho kwa Yesu uti kubera iki kuko nibe na Yesu yarafite umubyeyi umwe bivuga ngo ijana ku ijana umubyeyi umwe afite 50 ku ijana tumuhe ijanisha rya 50 bivuga ngo Yesu ku babyeyi yarafite 50 ku ijana Adamu we ni 0 ku ijana ko nta mubyeyi numwe yarafite ubwo rero tuvuze ngo uwavutse mu gitangaza asengwe ab'Imana abantu bari kubigira Adamu mbere ya Yesu nese kuki batasenze Adamu reka tujye kuri Eva noneho tugiye mu buryo bw'inyura bwenge busanzwe hagati ya Eva ariwe Hawa na Yesu wavuga yuko uwabayeho mu buryo bw'igitangaza cyane yaba Eva kurusha Yesu mwene Maria kubera iki nabyo turabisobanura uwabayeho mu buryo bw'igitangaza yaba Eva kurusha Yesu mwene Maria kubera iki Eva yaturutse mu rubavu rwa Adamu ngo murumva ukuntu umugabo ateye mu rubavu rwe nta hantu hitwa nyababyeyi habaho gushyira umwana mu nda imbere uko ni umugabo turi kumwe bivuga ngo Yesu Adamu nta nyababyeyi yari afite gushyiramo Yesu ngo amushyire mu nda nk'uko umubyeyi yatwite umwana bafite aho ari arinzwe hariya muri nyababyeyi imbere Adamu ntaho yari afite bivuga ngo Eva yavuye ahantu twavuga ngo ntago hasanzwe naho Yesu uretse gusa kuba yaramusamye nta mugabo uko Korani bigaragaza ariko Imana yashatse kumugira igitangaza cy'ubushobozi bwayo yuko ikora ibyo ishatse ariko nta gitangaza kirimo noneho turebe Yesu nyina Mariam yaramusamye aramutwita ajya no kugise arababara agiye kubyara Imana imubwira ahantu ari bujye munsi y'igiti ndetse Mariam yagiye kubise arababara nk'abandi babyeyi bose hanyuma nasaba Imana ngo ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasya mansiya yasabye Imana ati mbega Imana ivuga ngo fa ajaaha almakhadu ila jidhi nakhla ngo ibise byaramuzengereje aratembera yumva ababara cyane bigera agira munsi y'igiti kitende atangira kubabara cyane abwira Imana ngo nyagasani iyo nza kuba naripfiriye mbere y'iki gihe simbe ndiho ngo mpure n'ibi bihe bikomeye muhe nabyo bivuga ngo Mariam yagiye kubisara ababara nk'abandi babyeyi Yesu yanyuze mu nzira abandi bana banyuramo Yesu nyina mu gihe yaramaze kumusama yaramutwite ari muri nyababyeyi nk'abandi bana yaranasamye abantu bose barabibona imihindagurikire y'umubiri we biragaragara bivuga ngo ugiye kureba mu rwego rw'igitangaza ubwo ari Yesu na Eva wari uri muri nyababyeyi akavuka mu nzira abandi bana banyuramo na Eva wanyuze mu rubavu rw'umugabo utagira nyababyeyi bivuga ngo aho yari ari ni igitangaza cyane kurusha Yesu ko Yesu yari muri nyababyeyi aho yanyuze ni igitangaza cyane kuko Eva yanyuze mu rubavu noneho kandi rw'umugabo ubwo se wavuga ngo uwabayeho mu buryo bw'igitangaza ni uwe none se ko abantu badasenga Eva se ntago rero Yesu kuba yarabayeho kuriya muri buriya buryo ntago bivuga ngo Yesu ngo ibaye ikintu kidasanzwe ngo buriya ngo abantu bamusenge no Yesu nta kindi nuko Imana yishatse ikintu iravuga ngo kibe kikaba ntago Yesu rero ari umwana w'Imana si n'Imana ari abana b'Imana aba yarabaye uwa mbere Adamu kuki abantu se bavuga ko kuki abantu batita Adamu umwana w'Imana se kuki yamwita ngo ni ikiremwa cy'Imana yaremye mu gitaka ahubwo Adamu Imana iramutse yagira umwana niwe waba umwana w'Imana ko nta na nyina agira yakwitirirwa kuko afazari Yesu yitirirwa ngo Yesu mwene Mariya nibura mu babyeyi babiri afite ubwo yitirirwa ahubwo Adamu bibaye kwita umwana w'Imana niyo tuvuga ngo Adamu mwene Imana noneho niko twabivuga ariko Imana ntigira umwana
imana ntibyara ubwo imana irarema imana ikoresha ububasha bwayo ni nayo mpamvu Yesu mwene Maria imana yamwise twe twemera nk'abayisilam twemera ko icyambere imana yavuze ngo Isa ibn Maryam imana yamwise ngo ni ijambo rya Allah wa ruhu minhu ndetse na roho na roho cyangwa umwuka wayo impamvu yiswe ijambo ry'imana ni ukubera iki n'impamvu yiswe roho ni ukubera iki Yesu yiswe ijambo ry'imana kuko yabayeho kubwo ijambo rivuga ngo bibe bihita biba niyo mpamvu yitwa kalimatullah natwe korani yitwemeza yuko Yesu ari ijambo ry'imana ariko iryo jambo ntagari iyo mana ahubwo ni ijambo ryayo rivuge ngo ibintu bibe biraba korani irabishimangira ko Isa ni kalimatullah alqaha ila maryam imana yoherereje Maria irinyujije kuri malayika ngo agende amubwire ngo ugiye gusama uzabyara umwana w'umuhungu icya kabiri twemera ko Yesu ari roho w'imana cyangwa se roho y'imana kuko ni ikiremwa nyine ni roho imana yahushye muri Mariam ni ukuvuga ngo imana yaravuze ngo amutwite asame biraba niyo mpamvu natwe tubyemera gutyo rero bivuga rero yuko Isa ibn Maryam adusoza ntabwo Yesu ari imana na twari tumugezeho kubera yuko ntabwo Isa ari tuahut twabonye ko kigirwamana ni ikintu gisengwa kitari imana ariko cyarabihisemo cyarabihamagariye abantu kibyemera kibyishimira kubw'ibyo rero Isa ibn Maryam ni umugaragu w'imana ni intumwa y'imana ni umuhanuzi w'imana dukunda twubaha tutazamura urwego rurenze urumukwiye nta nubwo tumumanura ngo tumurenze urw'imana yamuhaye twe tumuha ukuri tumugomba naha dusozereje rero dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yakomeza kudushoboza gusobanukirwa idini yacu kandi dusoje twongera gushimangira yuko ibiri kuri iyi si imigendekere ya gahunda y'isi uko zikurikiranye mu buryo bwitwa ngo ni order mu buryo buhoraho bufite gahunda imwe butajya buhungabana cyangwa ngo buhinduke nta na rimwe amanywa ijoro ryari ryaza mbere y'amanywa nta na rimwe amanywa araza nyuma y'ijoro bivuga ngo nta na rimwe gahunda zose zo ku isi uko ziteye uko zigenda uko ukwezi gutangira uko kurangira uko inyenyeri zimeze uko izuba rimeze izo gahunda kuba ari zimwe bishimangira yuko Imana iziha gahunda ari imwe rukumbi kuko iyo ziza kuba Imana zirenze imwe ari nyinshi nk'uko bamwe babyemera gahunda y'isi n'ijuru yari kwangirika kuko Imana imwe yari kugishaka ibi indi igashaka amanywa indi igashaka ijoro indi igashaka imvura indi igashaka izuba indi igashaka umuyaga indi igashaka icyokere ugasanga ubuzima bwo ku isi bugiye kwangirika kuba rero iyo gahunda ihora ari imwe mu buryo buhoraho budahinduka kandi uburyo buteguwe neza ni igishimangira mu buryo budashidikanywaho yuko Allah subhanahu wa ta'ala yuko Imana ari imwe rukumbi naha dusozere dusabe Allah subhanahu wa ta'ala akomeze kuturinda mu myemerere yacu kandi aduhe kurushaho gusobanukirwa azatubesheho turi abayisilamu beza kandi tuzatabaruke tuve kuri iyi si turi abayisilamu beza kandi basobanukiwe kandi azatuzure hamwe n'intumwa y'imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wallahu alam wa sallallahu ta'ala ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.